Wanjye. Bebete Madison. Shema ho rero maze igihe mani tutabona na Mike. Bebete Madison. Ntabwo ariho nari mbaje mani, mbaje Mike. Ngikunda guhubuka. Gihubuka wagira baragitemye bati ngiye mbona bagira ngo gihubuke. Ubwo nyejeje mbere y'umuziki. Ngo ceceka nyine maze numvikana na Mike. Mike ngo gute se? Umeze neza? Urebye nabirenze. Sha umusatsi wakurariyo nk'ibishokoro byo mu Bugande. Byihore mani kijana bari ingorabahizi. Cyane ni ingorabahizi Beri none se? Beri ni power man. Mani mbaraga sarindiye buretse ugata amazi. Abyumva mani wanyu dore. None se man, rero kambabwira ikintu cy'igikuru kimeze fresh we. Umva kambereke rero sibyo murambona hano. Turakubona. Muranyemera ko ndi umusitari wanyu. Wenda nsa nabi ariko nyine ngiye urikumva buriya hose baranzi za Bugande, za Tanzania, za Bunyoro n'abanyoro handi bigaga kera muri history. Na Rusabira mu Abanuza gusa ndabizi. Haha bo. Umenye ko ariyo karabudi niyo Van Damme avuga. Rero katwumvikane sibyo? Katwumvikane. Sasa rero ngiye guhamagara ikibebe cye. Oh no! Manu wajuta nkamwe kuko mwagiye muto. Oh no! Hari icyo ndakura iryinyo maso. Kirangira kuvuga urabura ndagikura iryinyo. Oh no! Arya kaka nyino kanje nakibagiwe. Kimwe ndagikura iryinyo kirangira kuvuga. Manu yose ukeneye kutunyundaguza zizi sana. Weho cyane cyane wowe ufite amagambo wagira ngo barakubyaye batabitekereza. Oh no! Mpenge. Oh no! Umuntu avuke mu ijambo ry'umuntu ariko bagira nicyo muri Tanzania. Ibi bintu urabyumvise. Okay noneho twagiye sibyo kamamagare bebe wanjye. Bebe. Ngengeye kuma. Mama ko yari yatubujije gutirita. Nose man ngiye ntago numvise ibyavuze. Buretse. Ntago numvise ibyo. Buretse. Ngo pepete. Oh no! Wagira ngo buretse nyine buretse wowe buretse ndakubwira ibintu birazamo urikumva. Asituza mani nuke nugashiye kujabirira sibyo. Njyagiye kumpamagara sibyo. Mani gituza ariko wowe ikiravuga. Ivi Taiwan. Oh no! Muceceke rero muceceke sibyo. Sibyo muceceke. Mumbabare hatagira uvuga gusa sibyo. Ikiravuga murabyumva namwe. Nta kuvuga. Sirantiye nyine ugatuza ukaba nk'akaramba. Nta kuvuga sibyo. Wacecetse. Wamubonye? Dore izina naremejeho. Yewe! Iri zina waritombeje. Bebe. Wapi mbanyonge abasuperanza agasese. Oh no! Cicika tukumva, cicika tukumva. Oui chérie. Oh no! Umeze gute se? Oh no! Umeze neza? Cha, chérie, ibintu ni amahoro pe, meze neza nta kibazo pe. Ngo wari ugiye kunsura? Mbabara utansura pe, aka kanya ntabwo ndi mu Rwanda. Mu Rwanda nagiye Tanzania, zahandi nuza i Dubai hari amakamyo 9 narasize. Wagiye muri Amerika? Uraza ryari? Okay, sawa nta kibazo ugira urugendo. Tangira kubivuga kuko ngiye ndagufite ngira uwanjye ahubwo wenda wazaza ejo kuko hari akantu nshaka kukuzanirayo. Oh no! Sawa nta kibazo ibyo ngibyo byo utabitindaho kuko ni abantu babiri twari turi kumwe mu ntuza muri gari ya moshi bari bari gushaka guseka. Bari gushaka kuvuga kubera intuza nyine ngiye mvuga ururimi ngo rwacu ngo ntabwo baba bashaka kurwumva neza. Okay, sawa noneho turi kumwe sibyo? Sawa. Wambesire ntabwo kuko bakubyaye babitekereje cyangwa ntabwo babiteganyaga. Ku izina umuntu aravugana na bebe we ikintu gifite umutwe gusa wajyana ikirere gitetse muri runo ngikishaka. No kiraryoha ntabwo bize gwangume. Mukuri iryinyo se? Oya seriye niyo wankora iryinyo ku buryo utangira iki ngiki nubwo reka irimbangamiye uri kure kankwereke irimbangamiye. Mumumfashe mubimuretse sibyo? Mureke dufate ingegera tuyijugunye iryiriye sibyo? Muri runonko. akantu, sibyo? Akantu ko ndabakabagurira. Ngaho icara, icara, sibyo? Icara, tuza, tuza, mutuze, mutuze, sibyo? Wambaye impeta, urabona igikorwa dukoze. Iki gikorwa kirakomeye cyane, iki ngiki, iki gikorwa kiba gikomeye cyane kandi kiba kigomba no kubaho. Mberuka turi Cyane muri cyane ya kiba ntara yo muri kigomba kubaho. Zamburi. Nizere ko umukobwa mwemeye, umukobwa we namwemeye. Ubu ugiye kujya kumureba? Namwemeje Ugiye umukobwa. kumureba? Jewe oya, ntabwo ndamureba, sibyo? Kiri kujya he? Mwamvunye umugongo nakugenda byanze. Gikireka, icyo ngicyo cyarasaze, cyarazengera. None se mwana, wowe wabibonye gute? Ubundi hari utuntu twajyaga dukora kera. Mwebwe mukine uko mushaka, mbese buri wese akora icyo ashaka. Haguruka man. Njye namubwiye ngo ndi Tanzania, za Mombayi, za Dubai, we icara, nta kibazo. Umva, shampurusha. Muri Dubai. Shampurusha Dubai. Sawa, nta kibazo. Ubwo nyine reka dutegereze azanyureho tu. Kanange. You. You. Ariko se man, iyo ni gwabeti y'umutwe, ni mongi de mongi. Man, utuje. Man. Iyi babe se man. Hano ni muri Amerika. Oh no! Gasese. Hano ni muri Amerika, shika ndabazoye. Oh no! Amerika. Uyu. Nyine wowe yambwira. Ah, nyine twaturangije guteka runonko. Oh no! Bareba. Twaturangije guteka runonko, ushaka Umuntu yagiye umongi aharane twavuga. ndetse anshyira kure, anyizeza byinshi. Ese uri igishushanyo. Uragakora. Nkagiye muri Amerika, kumbe ndahanange ndi kujya kwiyemera ku nshuti zanjye nzigushyira njye. Ushaka Ariko umongi iyi ni sasa. imboga. Turangije guteka runonko. Oya, n'undi munsi ni nimero yawe misengitse muri telefone yawe. Reka twumvikane ase nk'umuntu Garuka hano ushaka. Garuka. Garuka. Mureke mbabwire rero. Mbese redo karubaya. Ukamutera agastori. Ejo bundi iki kiginga nyine nanze kubivuga kubera ko nari nzi ko ari umuntu w'umuja muvugisha ukuri. Urumva none yiriye kuri baby ngo ari muri Amerika, ngo arwana muri Afghanistan. Ejo bundi cyaje n'ibirinete biga. Ubwo cyambwiye. Cyarambwiye. Ngo noneho. Man, aho ni Dubai. Ceceka wumve man. Gushira wanjye yasamye, Imana imukorere iki? Kubera ko nanjye nibyo ntabwo nari mbizi. Mpita mubwira ngo ashobora kuba arwaye ibisazi by'imbwa ntiyirukanka ataza kumubona. Kirarakara. Mpita mvuga ngo yari barose. Ahubwo Ngo yamani, ngo ntabwo nzi ibintu uri kuvuga. Seriye? None ndebera ukuntu kikorera nk'irindazi. Seri, umva ukuntu bimeze. Oya nyine, umva. Tuza cya iki nyine, tuza, tuza, urumva, tuza, tuza, butuje, sibyo? Nyine mwe muretse nyine twumvikane. Hari ukuntu nagiye kumuvugisha, ndamuvugisha we. Mbese umutima wanjye urabimpata, birazamuka bica mu bihaha, birazenguruka bica mu bihaha, birazamuka mu nkokora, biravuga pe. Ntabwo yari njyewe. Nuko urabibwira ngo warwanye muri Amerika. Ntabwo yari njyewe, ni igikonoshwa cyanjye Ahubwo cyabivuze njye pe. reka nkubwize ukuri. Urabizi ngiye ko mvugisha ukuri. Njye ngiye gukurikira iriya baby, nzayikuzanira nyikwereke nk'umu ex wanjye. Seriye, seriye nyine, oya mwe muretse Oya no ngenda kugenda. ngiye Oya kumureba, muretse man. kugenda. Ariko njye ngiye kureba iriya baby. Nta kibazo, ariko ndagatura umujinya wanjye, sibyo? Ndagatura umujinya wanjye. Urukumva? Amabebe, amabebe. Nyine man, njyewe ngiye kumureba tu. Mwe mwe musigaye aho ngaho ndaje. Njyewe mbese uzigira ngo ntabwo ntize kumva. Nanjye ntabwo. Nanjye ntabwo. Kera nahuraga n'imbesire zisa nk'aho. Uzabaze mwa. Nanjye narazize mwana. Kera nahuraga n'imbesire zisa nk'aho. Nanjye narazize, uzabaze. Sinasanze mwicaranye se? Oya nyine. Umva nkwibwirire, uriya mutipe yarankunze, sibyo? Ambwira ko ankunda, nanjye ndamukunda, mwimariramo. Ariko nanjye nakukunda, njye nzi kubyina na za shakushaku nazo Wese turazibyina. ntabwo wambeshya ko wagiye muri Amerika kandi uri hano. Sha wapi, njye nakubeshya, usibye mu ntara ya Zambia iri muri Congo, sha niho hantu njya. Ngo Yesu we. Cyane nk'aba bose nta kibazo, nta kibazo. Yes, rata. Uragiye rwose. Nta kibazo, upfa kuba utazambesha, ntuzambeshe kuko kora aha wumve, kora aha wumve, umva umutima we. Imite nkuzanira akamano nge ntabwo nabura. Oy, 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 oy.